Niko ye, umubyeyi ubyara isi akayuzuza byo gusaga, ntabahe uburere, ntabatoze umuco w'abantu, ntabatoze izo ndangagaciro, yaba akoze nk'ubwo murimo ki? Mbe Murekatete Mutesi waba ukaba umutoni Rwanda, mbe Muzezwa nzu umwari nkunda, uko nagutoje ni rwo rugendo. Dore impano nziza ni impamba, kandi impamba nziza ni impanuro mwana wanjye. Nguko uko rero baduhoranira urugori abanyarugabo b'i Rugaragara, ngurwo urugori rutashye rw'inkesha rucyuramvugo ituje, impundu zivuga urwunge imbyeyi uko ziri ku nama, ugasanga zibarutse imivanda mu kundi itagira ivati iyo uvuka bikaba nk'amata abyaye amavuta. Kurya kandi abakamisha basusurutsa ruhimbi batega amaboko zigata izazo babingira ukabiburira urugero, na ya nema yabakwiye yo kutwibaruka ikababera ikaba ubukombe hose. Karame mawe karambe mushumba uragiye ikibaya zirisha zigashira inzara n'inzigo bikajyana, karame rwambariro rw'abarimbye bariboye uko bareshya. Kabeho rwego zikesha kubaho umugongo waguhetse uragahoraho urya waguhetse, nawe mawe ugume ugutoze ukundi utore uzibukira ibyaziruwe byahoze bizira. Nkwitabye bwangu umutoni nkwitabanye ubwuzu n'ubwira unkundire nkwibarize unsubize ahari aho nanyurwa uru rwamo rweze hose uru numva rwasagambye imisozi yose rwashyira ntirusubire kurumbuka ukundi rugahosha ubwo kandi. Na kera kose nyina w'umuntu yari nyina wa bose, Imana yirirwa hose, Imana yambazwa na bose, Imana ivamo n'iy'imandwa zambaza, Imana idatindahaye idatira amaboko, Imana imenya ibirezi ikamenya imbuto kugeza ku nararibonye, ntihagire usaza asongwa ahubwo akisazanira ubugingo buzima. Imana imenya abakora abakozi ikabacyaha ikabacyahisha cya gitsure cy'ubumana bwayo na ya neza yayo ikadusendera imitima ikadukwiza bwa buranga bwayibereye tugakunda n'uburere bukagwira. Nyina w'umuntu wakagira ubumuntu ubumuntu mu bantu akaba umuntu nyamuntu akarembuza abarembye akazira kubaremba akagira ubumana bwamugishiyemo butagishuka urukundo urugwiro bikamuranga abo yibarutse agakikira konsa bakizihirwa mu mugongo abo beza bose ugasanga basusurutse hose ari nta kibasonga ariyo masonga atigera gusumbwa. Ibyo bikamuhita kwitwa umubyara beza umubyarira ngoma agahora yaha impumbya ngo ejo impundu zizavuge hose ababyaye bamwe abyiruye batamazwe na donde dore ko yeze ino hose. Berwa hose nyambo yatunyuze ukaduheta kunyura benshi ukadukoma imanga yari imanitsemo ubupfu n'ubupfapfa kuba za kabwera izo zibwerabwera z'imitima uhora irehareha itigera irambya mu byiza. None mubyeyi wowe na buriya nkwibariza unkundire umbarire ntungaye kandi kuko ntashyoma ndibaza urarera cyangwa urarorera? Ni iki cyabateye? Ni nde gatumwa wabateye watumye mutacyumva? Ese ni iki kibatera kudaterwa ipfunwe n'iyi mivanda yandavuye yandagaye mugahora mutinyuka kwerura ko barimbye nyamara kandi barumbye? Kandi ngo bo kamwe n'ububobo babaye ibigendajoro mu majeri mu gicuku cyamva he na njyahe ntibagikangwa baba buguruza nta mutima na busa urumiya rwabasumbiye byose bararukiye no mu bababyaye. Nako ngo abababyaye izo mburabigwi zidatunga umutima ntizigere n'amazuru ngo azirehere ngo zinukirwe zumve neza umwanda utamye hose wo kumva umubyeyi ubyiruye amarebe n'imanza ari kubebera mu cyanzu ngo azibure icyo cyana ngo kabone n'iyo byakwitwa icyaha ngo arakabura icyago ngo mpaka inkiko z'iyo nino zimenye ko yariye icyana ubundi ngo icyo azaba azanywa umuti icyo avuga yiyasira icyo yita icyana kingana ababyiruye. None mubyeyi w'ubu na buriya urarera cyangwa urarorera? Hariho abakuze babuze ijabo ryo kwitwa ababyeyi bahuze bironda bahuzwe ibyo bibondo bahinga bahiga ibitunga umubiri w'ibyo bibondo bibeshya cyane ko ibyo bahibibikanamo bitunga umubiri ari nabyo bitunga umutima. Dore ubu tumira umwana gutarama akaza ari nta kambaro watumaho nyina umubyara akaza ari mbwambare mberwa ugakubitwa n'inkuba ukagwa inkubari ukibaza aho aturutse niba ari iwabo w'abantu ukibaza n'ubwo atagira se haba na se wabo nyirasenge we yasuhutse ahari akiri igitambambuga. Hambere aho umubyeyi yari indorerwamo y'ubwiza uwiroye wese yibwira uwo ari we n'utabikoze nk'uko akamucyahira kutagenza uko bikwiye kugenzwa. Iby'ubu byacitse umurizo biba umuzi. umuziro ko umubyeyi ahana umwana abyaye, bya bindi byo kurira wese nk'uwawe, uwo muco wacitse kera ukoze uwa rubanda rundi bagutobera nyirashyiga bigacicikana hose, ibitutsi bikaba ishyano ryose ngo ibise biraryana, uzasubira kunkorera urya mwana nzakwicira umwaku umwaka wose sinamubyaye ngo umukore. Turi mu isi y'isibaniro aho buri wese amenya ibye, aho buri wese amenya uwe. Aha nanjye ndashyenze ahari. Buri mubyeyi amenya uw'ubu burumbo njye mbona nk'irimbi twicukurira buri gicuku busagambye imisozi yose. Ubwo bwaba bugwije ababyeyi bibagiwe igihango cyo kwitwa dawe mawe n'abo babyaye, maze abo bamenya ababo bagatora inzira yo gukebura abo bangana, bagatora bagasubira ku isoko kwa bose abahizi uko ba sogokuru babisize bagaruke begukire ibibondo. Uburinganire se buringaniza abatuzuzanya? Twaratewe ntitwitere, turumve ntitwumvirane ngo twumve uburinganire tubugire uburindagire ejo tutaba abarindagire. Sinzi aho mperutse kwigaba mu ijoro rijigije abarwubakanye bakunze bakundanye kandi uruzira kujorwa bariho basizana basubiranyemo. Umugabo ati sasa cyangwa utumuke urenze ivumbi umvire aho ubutahagaruka. Umugore ati sasa ususurutse n'ibirimbu birorere twararinganiye di. Yego mwararinganiye simbyanze, ariko kandi mwaringanira mwasubira mwaringanira mute mutuzuzanya? None mutima w'urugo, muri wa murimo w'abakuza kwimya urusokoza mu musana ntiwakubana isayo, mwaringanira se bikwiye? Agusabye kugira nk'uko agira wabigira mukizihirwa. None mugabo muganje, bibaye iteka ko amezi 9 uyakimbagirana ikibondo mu nda wabikora uko bikwiye, wabigegena nk'uko byagenwe? Kandi se azindutse iya rubika akabaduka adakomye akagutana ibyo bibondo wabiramiza izo byera uhembuka muri kabari? Muringanire munuzuzanya mubyeyi, umenye uko ukwiye kugenza, umenye n'uko ukwiye kugenda. Inshingano yawe iracyari ya yindi, kwitwa umubyeyi udasimburwa, umubyeyi wa bose, irerero rya buri bose. Ibyo kwitana ba mwana byabateye ayo ni amateshwa atagira shinge. Mureke ayo mashitani agushe ishyano, burere wongere urimbe utungwe na bose. Abakuru bagutunge bagutoze abato. Nzazinzika ugarutse ku isoko ducaniye umuco w'ubupfura ikizira cyongeye kuzirwa.